George yarapfuye noneho aragenda agera mu ijuru. Ahageze asanga hari ikizu kinini cyane cy'umuturirwa abapfuye nyine bagendaga bashyirwamo, ariko abakoze ibyaha bike bashyirwaga mu mataje ahagana hejuru. Uko abantu bagendaga nyine bakurikirana mu byaha, bagendaga nyine bashyirwa mu mataje atandukanye, abakoze ibyaha bike amataje yo hejuru, abakoze ibyaha byinshi mu mataje agenda agana hasi. Nuko ageze muri Red Chaussee mu nzu y'intangiriro, muri cya cyumba cya mbere kibanza nyine cya etaje, muri ya nzu ya mbere ibanza ya etaje, ahasanga padiri. Kuko kumubaza ati niko se kuri aha ngaha bite, njye ko numva nyine ndi umunyabyaha mbyemera, wowe urakora iki aha ngaha? Ubwo padiri aramusubiza ati nyamuneka avuga gahoro musenyeri atakumva, ari aha ngaha muri kave. Nuko George aravuga ati ariko se reka njye kureba aho ngaho muri kave, ubundi ko twese twapfuye bari ibyubahiro bigihari. Nuko aragenda ahageze ahasanga nyine uwo musenyeri kera yari azi, nuko aramaza musenyeri kuko ndiwe uri muri kave byakugendekeye bite? Musenyeri ati nyabuneka avuga gahoro papa atakumva, ati ari hano hasi yanjye nyine ahagana mu kuzimu cyane.